Ubu ngubu tuvugana inzego z'umutekano zagose urugo rwanjye, yaba igipolisi, abantu turi kumwe bose baboye amaboko inyuma. Ubu ngubu ibintu iwanjye ibintu ntabwo ari oh my god. Ubu ngubu inzego z'umutekano iwanjye zahuzuye abantu turi kumwe bose bababoshye. Kuri ubu ngubu sinzi ikintu nakora. Nyuma y'iminota mikeya umucamanza afashe icyemezo, kandi amategeko avuga ko hakagombye kubaho ubujurire, bagombye kureka tukajurira. Twe tumaze kujurira njye n'umwavoka wanjye, umucamanza yavuze ko nta bimenyetso twatanze, kandi atanze ibimenyetso bigaragaza aho nakoze, amakarita y'akazi n'ibindi byangombwa bitandukanye. None mu minota mikeya umucamanza afashe icyo cyemezo, ntibaretse ngo amategeko akurikizwe. Ubu polisi, ribe n'izindi nzego zitandukanye bagosi wanjye, ubu ibintu birakomeye, ibintu birakomeye, mudufashe rwose. Ubu ngubu igikurikira buriya bagiye kunyica, kubonye ubukana baje bafite ni ukunyica. Abantu bariho muzamenye ko nta kibi nakoze, nta muntu nagiriye nabi, igisigaye ni ukwicwa. Muzumve ko nta burwayi mfite, nimfa ntimuzagira ngo hari undi muntu wanyishe, hari ikindi kintu nzira. Ubu ngubu nta karengane, nta kundi byagenda, nta burwayi mfite, nta kintu n'ikibazo cya kirazira mfite. Muzamenye ko nishwe, nta kindi, nkurikije imbaraga bafite aha ngaha iwanjye.